niyo yatoranyijwemo ibitabo, hasigara ibitabo by'umwimerere dufata yuko ari byo bitabo byahumetswe n'Imana. Noneho tukareba n'ibitabo nyabyo byanditswe n'intumwa bizwi. Ariko pastor ntabwo uterwa ipfunwe no ugendera ku bitabo byanditswe n'abayahudi. Ni ukuvuga Bibiliya nayo ni kimwe mu nkuru zagiye zandikwa zifatiye ku by'abantu bagiye barabwirana. Atari uko hari umuntu yaje ngaho ngo andika nkubwiye ibi. Reka ibyo tubyemera, ariko pasiteri aravuga ati namwe abemera Imana y'u Rwanda n'i Burundi nibura nimutugaragarize inyandiko. Urakoze cyane. Twihinyura ariko tubibona ihari. Ibijanye n'inyandiko izina Imana barisanze hano. Rero iryo ni izina rifite siguro mu nyurabwenge y'abarundi n'abanyarwanda. Pastor abazanye Imana iryo zina barisanze hano. Twavuze ko twe byo tuvuga Imana muri Bibiliya ntabwo tuvuga turavuga Imana ariko tukongera kuvuga izina ryayo yitwa Uwiteka nkuko yabwiye Mose. Iryo zina Imana barisanze hano. Izina Imana ni izina mbonera hamwe abanyarwanda cyangwa abarundi bita iki ikintu kiba kiri hejuru. Barisanze hano. Barisanze hano ariko kuko natwe abanyarwanda twagiraga Imana y'u Rwanda tukagira n'ibindi byitwa Imana. Noneho hari ibindi byitwa Imana? Oya nta na gato. Imana yari no ariko ibyo twaramyaga byari byinshi abaramyaga z'Ijyangombe Nyabirungu bagaterekera bakagira bate ibiro twavuga ko ari ibigirwa mana aho kubwanje nagoma ndamuciremwo ukukwemera kuri ese pastor ibyo bintu bede ari kuvuga ko mu myaka uri mukuru twese tubuta byo kubandwa no gutereke ntiwabibayemo biriya mu mwijima twarimo twabonaga yuko ari byo niki cyiza cyo kubandwa no guterekera wabonaga icyo gihe ukiri mu mwijima ikiza gihari ibyo cyo guterekere abahutu n'abatutsi n'abatwa bagiraga icyo bita ubuterekere babaga bahuriyeho kandi bakagira n'imandwa bakazihuriyeho byabahuzaga bakaba ari umuntu yebwe bikaba ari ubumwe ikiza gishobora kuba kuvuna munsi muri Bibiliya gifatiye ku kutamenya kwacu kuko ibiri muri Bibiliya byose abarundi n'abanyarwanda bari babifise. Iyo witegereje abahanga bari hanze aha mu nzego z'imirimo nk'ubukungu n'ishoramari, amategeko, ikoranabuhanga, uburezi n'ibindi, ntabwo bikubaho kwibaza aho bize. Dufite amahirwe make yo kumenya aho bize, ariko abagiye kubaka ahazaza h'iki gihugu bo aho bari turahazi. Bari muri kaminuza yigenga ya Kigali, UELK. Iyi kaminuza twese turayizi. Gusa birashoboka ko icyo utaruzi ari amashami yayo y'icyiciro cya kabiri cya kaminuza atanga amasomo arimo uburezi mu by'ibinyabuzima n'ubutabire cyangwa se education in biology and chemistry, education in computer science and physics, amasomo y'uburezi mu by'indimi n'ubumenya muntu cyangwa se languages and humanities in education, amasomo arebana n'ubukungu n'ubucuruzi cyangwa se economics and business studies, amasomo arebana n'amategeko n'amashami agendana nayo yose, amasomo mboneza mubano cyangwa social studies, amasomo y'ikoranabuhanga. Iyi ni kaminuza itanga amasomo y'icyiciro cya gatatu cya kaminuza cyangwa se masters mu mashami nka business administration, MBA, master of finance, master of accounting, master of science in economics, master of governance, master of development studies, master of law in public international law, master of international economics and business law, master of science in internet system. Hanyuma ninde watanga uburezi muri iki kinyejana ngo ntashyiremo amasomo ya tekinike, imyuga n'ubumenyingiro? Uwo ntabwo ari UELK. Niyo mpamvu iyi kaminuza ifite UELK Polytechnic Institute Program itanga amasomo arimo Electrical Technology, Electrical and Telecommunication, Construction Technology na Land Surveying Engineering. Aya ni amasomo urangiza ugahita ujya mu kazi. UELK ifite campus ya Kigali aricyo cyicaro gikuru ndetse na campus ya Gisenyi. Amasomo atangwa ku manywa, mu ijoro no mu mpera z'icyumweru cyangwa se weekend program. Abiga education hari na programme y'ibiruhuko kandi kwiyandikisha birimo gukorerwa kuri campus ya Kigali ya Gisenyi cyangwa se ugahamagara kuri 087 38 30 486 cyangwa 087 38 30 471 73 cyangwa 087 38 30 483. Mwanasura urubuga rwa internet www.uelk.ac.rw bantu mwiga n'abigisha muri UELK. Ahazaza h'ubukungu bwacu hari mu biganza byanyu.
ndaramizero y'u Rwanda mfite inzozi zo kwiga kaminuza kugera mu bushorishori byoroshye ariko nahisemo kubindwanya kandi nzatsinda imbere hanje ni heza mfashijwemo na Overseas Trust Agency abo nibo gusaba gufasha kubona amashuri mu bihugu bya Canada muri leta zunze ubumwe za America no mu bihugu by'Iburayi bakorana na kaminuza nyinshi mu mahanga muri ibyo bihugu by'amahanga Overseas Trust Agency Limited igufasha kubona akazi n'uruhushya rwo kugakora work permit bagufasha kubona visa bakagufasha guhaha imitungo hanze ku barwayi bashobora kuguhuza n'ibitaro ukeneye ndetse bagufasha no kubona itike y'indege byihuse tubafitiye kandi na promotion aho umunyeshuri ushaka kujya kwiga azana ibyangombwa akishyura amafaranga ari uko amaze kubona admission letter naho kuri visa ni ukwishyura amafaranga yayo anduka yishyura ari uko ikugezeho kubijyanye no kujya gukora mu mahanga twishyuraga mu byiciro bitatu ariko kuri ubu icyiciro cya mbere cyakuweho kuko ubu wishyura icyiciro cya mbere ari uko umaze kubona ibaruwa ikwemerera akazi na contract y'akazi andi mafaranga ukayishyura umaze kubona visa izo promotion zose zatangiye ku wa mbere tariki ya 26 z'ukwezi kwa 9 zikazarangira ku tariki ya 26 z'ukwa 10 muri uyu mwaka wa 2020 nakana bahamagara kuri 0788 88 86 66 28 cyangwa ubandikire kuri email info@overseastrustagency.com Overseas Trust Agency because we are trusted twongeye kubasuhuza turabifuriza kugira ibihe byiza badukurikiye kuri Primo Media Rwanda murabona ko turi kumwe na Pastor Peter Musisi Tukumwe kandi na Obedi Bararuzonza Obedi ni umuvandimwe akaba n'umushyitsi hano mu Rwanda mu gihugu cy'u Burundi wadusuye watugendereye kuri Primo Media Rwanda Pastor Peter Musisi we muramumenyereye Obedi tuguhaye ikaze mu Rwanda no kuri Primo Media murakoze cyane sangwe ikaze na mahoro Burundi ego turamahoro ego Pastor Peter Musisi nawe tuguhaye ikaze murakoze Imana ibaho umugisha cyane turishimye ko turi kumwe Pastor Peter Musisi muramumenyereye abwiriza cyangwa kwigisha yaba politike ndetse n'ubuhanuzi bw'iby'isi ashingiye ku gitabo cya Bibiliya n'ibyahanuwe hanyuma ku rundi ruhande umuvandimwe Obedi aravuga ati kiriya gitabo ntabwo twebwe tugikeneye kugira ngo nk'abanyafurika cyangwa nk'abarundi by'umwihariko cyangwa n'abanyarwanda tubashe kumenya Imana no kubana nayo reka ntangire mbaza Obedi gute umuntu ashobora kumenya Imana mu byukuri cyangwa se akabana nayo hanyuma agakorana nayo umunsi ku wundi nk'ibisanzwe ariko atishingikirije igitabo Pastor Peter Musisi akoresha mu gihe we abwiriza urakoze cyane ahandaza kwisunga cyane cyane imyumvire y'abasokuru bacu abanyarwanda n'abarundi no muri Afrika muri rusangi nuko bari basanzwe bafise uko bemera Imana iyo mvuze kwemera bo bari bayizi kuko babana nayo bagakorana nayo ibituma babaho bakabana n'ibidukikije Imana yabashiriyeho yari yaravuye iyo Imana Imana rero mu buryo abasokuru bacu bayibonamwo nibwo uno munsi tutayibonamwo mu kibano cacu ni ijambo ry'ikirundi iyo umuntu agerageje kuritahura neza ni nguvu zibana n'abantu zibana na buri kiremwa cyose kiri kuri isi rero nk'abazi gucagagura amajambo canke amazina y'ikirundi iyo bavuze Imana bavuze ikiba muri buri kintu cyose gifite ubuzima ico ni naco akaba ari cyo gituma ibintu byose bigira umurongo bigira urutonde bigira ko hama abantu bakashobora kubana neza bakabaho babayeho mu mahoro akaba nayo mpamvu tudakeneye kino gitabo se kugira ngo tuyimenye ego cyane kuko mu myemerere canke ukumenya ko abarundi bari bazi yuko Imana ari iyiba hose nce gituma itashobora kwiyerekana mu bitabu canke yiyerekane mu nsengero kuko yaba hose nta woshobora kuyironkera inzu ikwigwamwo nta woyironkera igitabo kuko iba muri muntu iba muri buri kintu gishobora kuba kiri kuri yisi hanyuma Imana yo mu gitabo uyifata ute wowe ndayifata nka kimwe mu byo abarundi bita imigani ibitito ni uburyo abakoroni bifashishije mu kuhindura bya byumviro twari dufise muri bwa buryo twabonamwe ibintu kugira ngo byorohe ko batuyobora kuko bobo abasokuru bacu bari bazi yuko ataburyo na bumwe bushoboka Imana yo kwigaragazamwo iciye muri ubwo buryo abazungu bazanye
Pastor utarabumbura icyo gitabo Imana Obed arimo aratubwira abanyarwanda y'abarundi bamwe na bamwe ari kubwo kuko mu Rwanda no mu Burundi hari abantu n'ubundi kino gitabo bakizera bakigenderaho banagikurikiza wowe Imana Obed ari kuvuga urayumva ute ko nawe urumwe mu bantu bakuru bashobora kuba bazi n'ibi bitekerezo cyangwa se n'ubu buryo Imana yari iriho n'ubu buryo abantu bizeraga Imana hambere ya nuko uvuga ngo amahanga yose yo munsi y'ijuru kuva kera kose yaramyaga Imana mpimbano ntabwo bari bazi Imana icyo twita mu cyongereza divine being so Obed rero ari mu rongo umwe w'abantu bose w'amoko yose uburyo Imana yarayize duhereye ku bantu babayeho kera cyane bitagwa Sumerians baramyaga ibyo bita Anunnaki ibigirwa Imana cyangwa ibimanuka bakaba ari byo baha icyubahiro nk'Imana so hanyuma yaho rero haje kuza ibindi ibyizerere nyuranye y'amoko menshi ngo tubone abahindu nkuko tubona ababuda abakonfisiyusi bo muri Bushinwa n'abanyarwanda Imana y'u Rwanda cyangwa se n'abarundi Imana baramya ibyo tubaga yuko ari ibigirwa Imana ntabwo ari Imana rurema Imana rurema rero yo ariko yarabafashaga kubafasha mu buhe buryo se imibereho icyo bifuza n'uburyo bwo kuba ibyo ngibyo nabwo abantu barabikora twe tuvuga yuko ibyo bintu bibafasha cyangwa baramya satani ku kimwe ariko buretse gatoya ko iyo tuvuze satani kuko satani ubundi agaragira muri bibiliya ntabwo nakizana ndagira ngo kucinjira muko nayo cyaba ari kintu kirekire usiyo ushaka kwemera ushaka kuvuga ndagira ngo mwene data rekora umusore cyari mutuno kumufasha ariko ntamuhata nabandi bameze nkawe kandi uko bireze ibyo bintu nuko abantu tumenye yuko hari Imana ntuye yigaragarije abantu kubwo yuko bari abantu bajyaga baremye byita imaginary gods cyangwa Imana batekerezaga mu bwenge bwabo nkuko yavugaga yuko arizo zaremye se arizo zakoze ibintu byose avuze ikintu cyo bita imbaraga cyo bita energy mu cyongereza ruvuga ngo abantu basigaye baramye ikirere icyo kirere rero nacyo ariko byo byose ntibijyanye n'abakurambere ahubwo bijyanye n'abantu bishyigibasha ibyo iyo bashaka kurwanya Imana bakavuga universe cyangwa isanzuri bakari byo baramya nizo bitarera imbaraga cyangwa the forces of nature cyangwa energy ikorera mu bintu byose kandi hagaragara muri bose ariko Imana yo twe tuvuga iri muri bibiliya abantu ngira ngo babyumve neza ni Imana ubwayo yigaragarije abantu tuyita theo niyo mpamvu abantu byo bita theology bitandukanye na divinity divinity ni ukumenya ikitwa divine being cyangwa ikintu cyose abantu bashobora kuramya ariko tugiye muri sio arimo hava ijambo siyoroje tuba tuvuga Imana yihishuye ikigaragariza abantu igatuma intumwa iyo Mana yarivuye ni Imana yahozeho ariko abantu batari bazi cyangwa bari bayizi mu buryo mwe mutayisobanuramo kuko Obed aravuga ko iyo Mana yahozeho nawe no we urumva bose ibyo bavuga abenshi nta n'ibitabo bafite abafite n'ibitabo tuvuge nk'ababuda genda kubwira ibintu biri wide bikavaring isi yose ntabwo ndeba na uburyo bwo kureba abanyarwanda n'abarundi kuko bona nibyo banditse ariko hari nabashoboye kwandika ariko wemera ko baganiriye na basekuruza kubera ko utaganiriye na se namenye icyo sekuru yasize avuze ni ngombwa ko biba byanditse kugira ngo tubyemere cyangwa na mbere yuko byandikwa tugomba kuba ari uko tubyemere yes udushatse n'ubu twabyandika yaba hari abantu bashobora kubikora bakandika uburyo ikibazo ntibanandika bagarukira kuvuga gusa no gukora imitongero bakoye kuba kurambira ariko baramutse banditse batubwira icyo bemera tukakibona ariko right now ntigihari kandi ntabwo ushobora gucariga bibiliya ko bibiliya yo ni Imana yigaragaje mbere na mbere Imana yigaragaje mu bihe buryo yahamagaye Aburahamu mukura muri Yuriya bakarudaya arabanza ajyana Setera bageraho biti harari ibyo ni ibintu Obed yita imigani uri kuvuga arabyita imigani hariho imigani y'ubita mifi ni ibintu by'ibihimbano cyangwa inkuru mpimbano abantu bakurikira ariko dufite n'imigani yo twita the true stories ibintu byabayeho abantu bakavuga ntabwo tubyita rero mise tuvuga ko ibingi byabayeho kuko uburyo bivuga ubyita ko ari ibintu byabayeho kubera kubyizera inkuru iri misiko ijyanye n'ikintu abantu bahimbye ntabwo igira umurongo ariko inkuru yabayeho isobanura neza umuntu uko yavutse aho yabaga uko yimutse uko yagiye tuvuze nka Aburahamu mwene Tera bavuga se bakavuga na sekuru ndetse n'ugiye kureba igisekuruza cya Yesu baravuga bakagera kuri Aburahamu noneho bakajya kuri Tera bakajya Arpakusadi kugera kuri Noa none ibyo bintu uruva yuko bifite umurongo
n'utabyemera ashobora kubihakana ariko yifashishije challenge zina akaba yabihakana ko guhakana ko kuremewe ariko ushatse kubyemera no yareba buryo ibyo bintu biteye akaba yabihagaciye iyo mavuta bihindura ngo ni mifi reka dusubira gato kuri Obedi pasteur aravuga ati Aburahamu tera ni inkuru igaragara y'uburyo umuntu cyangwa ikintu runaka cyabaye ni inkuru zose mwebwe abemera Imana y'i Burundi abemera Imana y'i Rwanda mwebwe mufite inkuru koko wa mugana umuntu yajya harakigisha abandi akababwira ati bimeze gutya na gutya wenda nubihakana akaba yabiheraho nkuko namwe muhakana Bibiliya ariko nibura mukayihakana yo yanditse urakoze cyane rimwe na rimwe iyo abantu bishimikiza Bibiliya baraheza bakumva yuko ukuri kuzuye kubera ko baronse inyandiko ariko icambere nuko wisunze Bibiliya nyene ushobora wowe nyene kuyibwira yuko atakuri kurimwo mu gihe utabanje kubwigwa yuko ivyo vyanditsemo ari jambo y'Imana reka twihe nka karorero abasanzwe barasomye Bibiliya baratswe ibitabo vya mbere bitanu byanditswe n'uwitwa Mose uwo yitwa Mose muri ivyo bitabo bitanu vya mbere aravugamo n'inkuru yuko yapfuye hamwe twonabanza tukanirinda iyo nkuru ariko ufashe ayo makuru y'ibitabo bitanu yanditse naho yayabonye no kuvuga ko ni inkuru yabwiwe no kuvuga Bibiliya nayo ni kimwe mu nkuru zagiye zandikwa zifatiye kuvya abantu bagiye barabwirana atari uko hari umuntu yaje ngaho ngo andika nkubwiye ibi reka ibyo tubyemera ariko pasteur aravuga ati namwe abemera Imana y'i Rwanda n'i Burundi nibura ni mutugaragarize inyandiko urakoze cyane ihinyura ariko tubibona ihaje ibijanye n'inyandiko ibijanye n'inyandiko n'uburyo nokwita manipulation abantu bashobora gukoresha kubera ko baronse icyo berekana ariko ibijanye n'uko mwabuze kutumanipira ibijanye n'ukwemera ko abarundi cyangwa ayandi mahanga ibyinyandiko ni amateka gusa kugira ngo umuntu yigishwe rero hakiriho bwa buryo gakondo bwo kwigisha umuntu ukurikije uko ibintu byamye bitunganije kuva kera kuko ibijanye n'inyandiko ni uko byakozwe kugira ngo bijyanwe ahandi ho aho bari basanzwe babikoresha ayo makuru bari basanzwe bahanahana amakuru ku munwa rero kubera ko izindi mvo zari zituma bumva yuko bo bijana handi ari nacyo gituma Bibiliya ari cyo gitabo ca mbere ca hinduwe mu ndimi nyinshi kubera ko imvo yonyene yari ihari ari yo kwigarurira imitima y'amahanga rero ibyinyandiko si kuko abasokuru bacu ntabwo bari bashishikajwe no kuja kwigarurira yandi mahanga ariko mwebwe ubu ngubu muriho kandi urabiza amateka arahinduka abantu bayigisha bayahindura Eko. Kugira ngo ayo mateka adahinduka uyu munsi kuri kuyambwira uri kuyavugira abadukurikiye kuki mutayanditse cyangwa n'ubu ngubu kuki mudashaka kuyandika ngo abazaza batazayahindura urakoze cyane hamwe wo kwibaza yuko ayo mateka atanditse uba wibesha hano mu Rwanda mufise abanyamateka babyanditse mu Burundi turafite babaranyanka babyanditse ivyo byose bikaba bitunganijwe neza ariko si bitabu byemerewe mu banyagihugu kubera yuko amadini yamaze gufata uburyo bwose bwo kwigarura imitima y'abantu bagaheza bakabuza abantu gusoma ibyo bitabo ariko ayi mateka cyangwa ubwo buryo bw'imyemerere buranditswe Kaseri Musisire ati yo mushaka guhakana Imana yabonekeye abantu yigaragarije abantu mutangira kuramya imbaraga muvura misanzure muvuga ngo ni ikintu kigaragarira muri buri muntu iyo umuntu avuze uko rimwe na rimwe abayirengagiza yuko umuntu avuze Imana avuze mushobora vyose rurema mu buryo abarundi n'abanyarwanda bamwemera kuko abazungu cyangwa abamisionari bashitse hano muri bino bihugu byacu ntibaje bigisha iryo zina Imana nicyo gituma baje babuza ko abanyarwanda n'abarundi basubira kuvuga izina Imana rero iyo myaka yose batuzaniye irindi zina bazi ko ridahuye n'iryo Imana basokuru bacu bari basanzwe bavuga rero hariho igitabo nari kumuhimiriza gusoma aho ashobora gutandukanya Imana na Dieu abazungu batuzaniye mu bitabo canke mu ndimi zabo ivyo rero birafita ni itandukaniro nico gituma tanu wovuga ko Yehova na Allah ari entité imwe kubera ko biratandukanye no mu byo byemerera abaziyoboka biratandukanye rero Imana
abarundi n'abanyarwanda bemera iratandukanye cyane n'iyanditswe no munsi muri Bibiliya. Iyo yagiye gutangura kwandikwa muri icyo gitabo mu myaka 1967, aho abamisiyonari bamaze kubona ko igitigiri kinini cy'abatuye ibi bihugu byacu bamaze kwemera muri ubwo buryo, baraheza baravuga ati reka twandikemo rya zina bari basanzwe bemera rije muri cya gitabo babone ko byose bisa ariko ntaho bisa bihuriye. Pastor, hanyuma Obede aravuga ati iki gitabo ntaho Imana yanditse mihuriye n'Imana abanyarwanda n'abarundi bemeraga. Kamaze yatangiye avuga ngo Mose yarapfuye noneho ngo bimwe byanditswe adahari, cyumvikane yuko nawe yapfuye abisanze. Iyo ni imvugiro gusa, ni imvugo wenda avuga kuko ariko yabibwiwe, ariko turi cyo Bibiliya yigisha. Ubuse numpfa na uzandika ati nuko ndapfa, ndakwereka uko bimeze. Nuko iyo umuntu apfuye hari abantu basigaye, yego. Uvuga ngo ugutegeka kwa kabiri gice cyaho cya 34, noneho 5, aravuga ngo turimo turareba urupfu rwa Mose. Ngo nuko Mose umugaragu w'Uwiteka Nyiringabo apfira aho ngaho mu gihugu cy'i Mowabu uko Uwiteka yategetse. Ariko ujye wumva ukuntu avuga, umuntu avuze igihe apfiriye noneho naho yaguye hariho. Noneho 6, amuhamba mu gikombe cyo mu gihugu cy'i Mowabu giteganye ni Betipewori, uruvuye ni location yarivuze. Ariko nta wuzi igituro cye na bugingo n'ubu. Ukumuntu wa 7, Mose yapfuye amaze imyaka 120 avutse, ijisho rye ritabaye ibirurirori, integeze zari zitagabanyutse. Abisirayeli bamara iminsi 30 baririra Mose mu kibaya cy'i Mowabu kinini, mu kibaya cy'i Mowabu kinini. Nuko iminsi yo kurira Mose no kumwiraburira irashira. That's the story that went on. Nanone ko murongo ukurikiye wa 9, Yosuwa mwene Nuni yari yuzuye umwuka n'ubwenge kuko Mose yari yaramurambitseho ibiganza. Abisirayeli baramwumvira bagenza uko Uwiteka yategetse Mose. Noneho urumva uko uruhererekane rwavuye, aramusimbuye. Abari basigaye, abanditsi bari bahari, bakomeje inkuru ya nyuma ya Mose, nta bindi bongeyeho Imana yavuganye nawe. Bavuze gusa just the true story of his end. Uko yapfuye n'ibyakurikiyeho n'uwamusimbuye. Ese wagenzuye aya makuru ubona n'ukuri, wayagenzuje iki ibi byanditseho? No, ibi byanditse ahangaha ubwabyo uburyo biteguwe n'uburyo bimeze. Umuntu wabihakana ntacyo kubitsindisha gihari kuko biragaragara uko biri. Nta yindi mana munsi y'ijuru, nta kindi gitabo cyanditswe uzakora ngiye cyane ngira abantu bahakana ibintu kugira ngo basome n'ibitabo byitirirwa Imana. Nubwo yaba ari Quran ntabwo imeze nk'uko biri imeze. Ni ukuvuga ngo ahangaha turabona ibintu uko ibintu byagenze, uko amateka yagenze, n'uko umuntu yahambwe ngo n'igituro cye ariko ntawe ukize kuko Uwiteka niwe wamwihambiye. Arangije Bibiliya itusa kutwereka yuko Mose ariho, igihe Yesu yari ahari Mose yigeze kuboneka ari kumwe na Eliya, bavugana na Yesu ari hagati yabo. Ibyo rero ni ibintu utasanga ahandi. Umuntu kugira iyo nkuru ikagenda ikagira hegera n'ubu Mose aravugwa kuko afite part igice cya Bibiliya kimubarwaho n'abahanuzi baje hanyuma Imana yaboherezaga kugira ngo baze bashimangire ibyo Mose yari yarahawe n'Imana. Byuvuze ko ntabwo ari ibintu birizuri ngo umuntu araha nibyo gusa, ni inkuru zo kutuvuga ibya Ruganzo n'urugero cyangwa ibya Nyirabiyuro, kandi abantu bemera ibya Birogero n'ibya Magayane kuko babireba. Ariko ntabwo ni ikintu kiri mu mwuka, kiri mu cy'umuntu gitangiranya nawe kikarangirana nawe, ariko ibyuyu birakomeje bigeze no kuri Kristo, bigeze no kugira kimperuka ko byariko byategetswe. Niyo mpamvu rero cyo gitabo tugiha agaciro dukurikije ubuhanga twahawe bwo gukurikira inyandiko no kuzireba no kuzimenya, noneho nihishurwa twahawe ry'Imana. Urifuza gushyira business yawe rwagati mu mutima w'imyidagaduro ahari urujya n'uruza rw'abantu kandi aho utabyiganira abakiriya n'abandi bantu? Waba ukeneye aho washyira banke, depo farmaceutique, ishuri, clinique, ibiro byisanzuye, salon de coiffure, liquor store, supermarket ndetse n'ibindi? Hari inyubako yujuje ibi byose. Ni inyubako yitwa KU Plaza, inyubako ngari cyane y'ibirahure by'ubururu iherereye Remera iruhande neza rwa Control Technique. Muri iyi nyubako hari ibyumba bikodeshwa kandi ku giciro kiberanye n'ubwiza bwayo. Ushaka gukodesha muri iyi nyubako ibereye ijisho tugane, duherereye neza mu marembo ya BK Arena na Stade Amahoro. Ku bindi bisobanuro duhamagare kuri 0788 0907 cyangwa 0785 7939 38. Ariko Obed akavuga ati iyi ni intwaro y'abakoloni.
iyi ntwaro nti yabara kwinjiyemo ku buryo gushinzemo imizi no abakoroni ndemera ibyo abakoroni bazanye nko bakoroni hari ibyo batuzaniye nabwo kandi tujya dukomplainingaho abakoroni batuzaniye ibintu byinshi batuzaniye ibico n'imyitwarire idahwitse ikuraho umuco wacu abakoroni ibyo bazanye ubwabo barabihakana abakoroni bazanye bibiliya ariko mbakoroni bazanye na science mu mashuri ihakana yuko imana itaba none se ibyo kuki abantu batabije babireba abakoroni abisobanura ba missionaire bazanye bibiliya impuguke zabo cyangwa intiti zabo zo zajya kwigisha amashuri dikije yuko imana itabaho ahubwo imana mu byukuri ntabwo yaremye ahubwo isi habaye ibyo bita big bang umuntu yabanje kuba ibyo bita evolution umuntu aba abinkende arakura nyirango ibyo bira bizira byo bita homo deus yamini homo erectus homo sapiens naso ubwo barategura kudukora icyo bita homo dieu no kuvuga iki homo deus homo deus mu gifaransa ni dieu deus ni kirati bivuze ngo man god cyo yes so therefore that matter no kuvuga ngo tugomba gutekereza tukareba aho ibintu bigana bariya abantu they are contradicting themselves na abakoroni nyine ariko bibiliya iyi ngi yureba ntabwo ro bayanditse actually no yarabahawe none se mu muco w'abanyafrika abanyarwanda wenda n'abarundi nitwe twicaye aka kanya n'abagande wenda mu muco hari ahantu umuco ukontraduize undi kuko niba iki gitabo aba ngabo ngo bagikontraduiza bakazana bibiliya ariko bagera hari ya science kabivanga yabo n'intiti zabo wari wumva umuco niyo mana abantu bayivuga nabo bikontraduiza aba barundi n'abanyarwanda nuko igitabo kitwa bibiliya nta bwoko giherereye huki gifite bibiliya nk'uko iyi n'abayuda bayihawe bemeresezana rya kera ryo bitatora ariko isezerano rishya ntibaryemere kandi isezerano rishya rijyanye n'amasezerano imana yabahaye uvuga ngo iyo wiga bibiliya bisaba gufata umwanya ukayisobanura kuri tikari ufite umwanya wo kuyiga noneho hanyuma ukazayihakana ariko barayumvise njyewe mfite amahirwe y'uko ibyo mpakana n'ibyo nemera nayifashe umwanya wo kubikoramo ubushakashatsi nkabimenya ibyo ari byo ariko twabonye nyakwigendera wenda abaturabarera badukurikiye izina mpyisi ni umwe mu bantu bigisha biri igihe kinini mbere gato y'uko yitaba imana yaravuze ngo narabeshye nifashishije iki gitabo nawe aho ejo n'undi ntushobora kuzavuga uti narabeshye reka gusobanure neza Ezra Mpyisi ntabwo yahakanye bibiliya yego ariko yaravuze ati narabeshye akurikije iyobokamana ry'abadivantisite ryamwigishije ryo ryamwigishije amahame ariko we abonye ahishuriwe n'umwuka wera cyo bibiliya yigisha we nicyo yasobanuye avuga yuko mu kwigisha bibiliya we yarabeshye akurikije doctrine yamuhawe n'idini nanyicyo nacyemera njye n'umugaturika ku idini ariko naje guhishurirwa menya bibiliya icyo yigisha ariko ku idini mbatizwa data na mama bantwaye mu idini gaturika nibwo nabaye kumara imyaka 25 yego imyaka y'ubuzima bwanjye 25 ari umugaturika nabatizwa ifite imyaka 3 menya Kristo ifite imyaka 27 byumvikane ko imyaka hafi nka 24-25 ari umugaturika so ariko rero ubu imaze imyaka 41 ntakiri mu idini maze imyaka 41 narahishuriye ukuri koko kuba muri Kristo gusa ariwe mucyo utumurikira tukamenya icyo data yagambiriye muri we kugira ngo kize inyoko muntu icyo nicyo nigi Imana y'u Rwanda n'iyi Burundi yo yagambiriye iki aha urakoze cyane Imana y'Abarundi n'Abanyarwanda icyo icyari kiraje ishinga nuko abantu babaho neza bakabana n'ibidukikije ariko uraza kubona yuko uburyo bibiliya yigisha bwerekana gushira imbere umuntu wenyene nk'aho ari we muyobozi w'ibintu byose mu gihe ibintu byose bisanzwe byuzuzanya kugira ngo abantu babeho aha rero ku kibazo nagombye kubaza pasiteri hano icyambere iyo abantu bavuze ko biri ijambo ry'Imana twateza kumanza kwibaza mbega iyo bavuga bibiliya bavuze iyahe nk'akarorero hano ndafite ko bibiliya y'abanyetiyopiya ifise ibitabo 81 muri yo indane bibiliya y'abaorthodox abagiriki ifise ibitabo 75 bibiliya y'abakatolika abaromani ifise ibitabo 73 bibiliya iyo uri kurakoresha ifise ibitabo 66 hakabaho bibiliya y'abanyasamariya ifise ibitabo 5 hakabaho n'iy'abasiriya ifise ibitabo 61 urumva ko izo bibiliya ku bantu basanzwe bumva uyu munsi iyi bibiliya dufise hano ntazo bazi izo zindi navuze ku ruhande iyi y'abaprotestanti iri hano imbere yacu rero
iyo tuvuga ko biriye ijambo ry'Imana tuba tugombye kuvuga iyahe muri izo navuza aho hejo pastor hari nibindi bitabo by'imyizerere y'abantu nk'ibyitwa abajyada mapada abantu wenda bazabisoma bavuze babona umwanya hanyuma tubwire wa mugani wa Obedi bibiliya iyo muvuze bibiliya muvuze iyi murakoze cyane icya mbere bibiliya iyi ngiyi twebwe iyo dusoma cyangwa ibitabo mukamana usobanure bibiliya igizwe n'ibitabo byinshi koko ntabwo ari igitabo kimwe ariko ibyo bitabo kugira ngo ubimenye cyangwa ubisobanukirwe nuko barahawe umwuka byanditse ahanga handagira nkwereke yuko umuntu ari impumyi ntashobora gukabakaba ngo minyi ngira ntibiri hariya cyangwa kirya kintu kiri hariya why kuko ni impumyi twebwe rero tubanze guhabwa umwuka w'Imana nibwo dushobora kumenya bibiliya ibitabo muri ibyo bitabo ibikwiriye kwitirirwa Imana byukuri abakurambere rero bacu bafashe bibiliya bayobwe n'uwo mwuka wera hashize imyaka ijya mu 1800 nibo babonye bibiliya bafata ibitabo byose babivanamwo ibitabo biriya byo bitagone apocrypha ariyo bitabo bagaturika bafite byamwene siragenera ibintu nk'ibyo murabizi bitabo byera kuri 7 basanga byo bitarahumetswe n'umwuka w'Imana cyane cyane ko byabaye abayahudi igihe bari barajya mu bunyaga ibabiloni Imana itavugana nabo ntabwo icyo gihe tubyita iby'Imana ahubwo ni ibitabo by'amateka bavanamwo ibitabo byanditswe n'abagnostics byo bita babitagone gnostic gospels kuvuga ngo ubutumwa nkuko bwanditswe na Petero na Barinaba na Yuda Iskariyoti ibyo ni ibintu byabayeho nyuma yuko n'intumwa zibaze gupfa barabyandika bagambiriye gufobya bibiliya no kwishyira mu bitabo bidafite umumaro ibyo bitabo rero iyo gacica yose niyo yatoranyijwe mu bitabo hasigara ibitabo by'umwimerere dufata yuko ari ibyo bitabo byahumetswe n'Imana kuko byandi biri mu gitabo biri muri Tora cyangwa ibitabo by'abayahudi bya kera n'abahanuzi babo noneho tukareba n'ibitabo nyabyo byanditswe ni ntumwa bizwi ariko pastor ntabwo uterwa ipfumwe no kugendera ku bitabo byanditswe n'abayahudi buretse gatoya icyo ngicyo tugisubiyemo kugira ngo tudatumurongo katwe mbanza simushimangira nshaka kuvuga ibi bitabo nkuko nkubwiye ni byahumetswe cyo twita ibitabo byahumetswe n'umwami Imana kandi biri bukuri uwo ibyo bitabo rero byinshi batuyemo ibitabo abantu bose bitaga iby'Imana bajoboramo ibyo bona bitari byo kandi koko nkubwiye impamvu zabyo birabyo bita apocrypha byanditswe mu gihe cy'Ibabiloni kandi ntabwo ari umwe iyo usomye Bibiliya uzayisoma neza uko mutayisoma igitabo cy'umuhanuzi kiravuga ngo nuko Uwiteka ijambo ry'Uwiteka rinza ko icyo tukemera nk'ijambo ry'Uwiteka ry'umuhanuzi kuko na Mose nawe yahamagawe n'Imana naho birabyo byamwe n'Isiraje n'ibindi ntabwo bavuga ngo nuko Uwiteka avugira muri iki cyangwa nzara ni ubuhanga n'amateka abantu bavuze yego by'ubwenge ariko bidahumetswe n'iki n'Imana kimwe nabirabyo nakubwiraga rero by'aba gnostics ni byanditswe n'ubwenge bw'ubuhimbano ko byanditswe nyuma cyane yuko ntumwa zari zarapfuye ibyo rero byose barabizana bagashaka kugira ngo babishyire mu kintu cyitwa cyahamwe abo bantu b'Ethiopia bibiliya yabo bari nabo tubita Coptic Christians n'aba Coptic bari bo muri Egypt no muri Ethiopia ibitabo byabo sindabisoma ariko mbisomye nk'umuntu ufite umwuka w'Imana nahita amenya ibyo wenda bo batatoranyije byose bagashyira hamwe bakavanga bakigishiriza hamwe nkuko na Kiliziya Gatolika ibikora kugira ngo tubitahure nuko tuba twabibonye iyo mbibonye nk'agisoma nkavuga ari igitabo yego n'icy'ubwenge n'icy'ubufilozofi ariko ntabwo ari icy'umwuka w'Imana why ko nkurikiza umwimerere yuko abahanuzi ntabwo bavugaga ibyabo bavugaga nuko ijambo ry'Uwiteka rizaho noneho uringezeho urimbwira ibi noneho rero uwo nguwo iyo ntoro turayumva kandi tukumva n'igihe yakorewe kankwe nk'urugero ariko nasubiza icyo kibazo nari nkubajije kuki wumva abahanuzi b'Uwiteka bagomba kuva muri ibyo bihugu byo hakurya nta muhanuzi w'Uwiteka wava muri Afurika yacu none se wareze nkagusobanurira katurebe uko Imana yateguye babanza ariko ubu nansubize mu gihe uri gushakira oya ndasoma hano mpakwereke ni ukuvuga ngo no mu itangiriro ry'ibihe tugiye kureba Uwiteka ategeka Aburahamu ati va mu gihugu cyanyu usije umuryango wanyu n'inzu ya so ujye mu gihugu nzakwereka nzaguhindura ubwoko bukomeye nzaguha umugisha nzogeza izina ryawe uzaba umugisha kandi uzaha kandi nzaha umugisha abakwifiriza umugisha kandi uzakuvuma nzamuvuma kandi muri wowe aho kantu kumve neza gara abantu bajye basoma bibiri kandi muri wowe nimwo imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha ruvuga ngo Aburahamu ni umuntu ugitike muri we mu nda ye mu rubyaro ruzamukomokaho
nimwe amahanga yose yo mwisi natwe turimo tuzaherwa umugisha ukomoka muri urwo rukiri yuta Paulo kuko ako sinabura kugasoma mu rwandiko yandikiye bene data bo muri Efeso igice cyaho cya kabiri umurongo wa 11 aragira ati nuko mwibuke yuko kera mwebwe abanyamahanga ku mubiri abo abakebwe n'intuki ku mubiri bita batakebwe mwibuke ko icyo gihe mwari mudafite Kristo mutandukanyijwe n'ubwisirayeli muri abashyitsi ku masezerano y'ibyasezeranyijwe ari nta byiringiro mufite by'ibizaba ahubwo mwari mwisi mudafite imana rurema abantu bagenda biyitirira imana rurema no ntabwo abantu bari bayifite yuvuze imana y'u Rwanda ukayita imana rurema then you are lying guteze kandi baragiraga aha barurema iyo ni imagination zo mu mutwe imitwe yawe kuki imagine se kugeza kuri habarurema kuki bati imagine ngo haba ubutaka bakavuga ko habarurema none se kurema ariko ari bo mwizera muri mentali muri mizabo harimo kurema bakavuga ati imana yaremye byose nare umucyo wa Kristo yo waje kumenya twumvise cyo yo duhereye muri biriya bintu twumvise imana ibwira Aburahamu iramuto nkubwo yuko ariyo mana yimenyekanishije yibwira bari mwisi itoranya umuntu kuko iyo ugiye gutangira niyo ugiye gutangira guhinga umurima munini ugira huhera isuka ya mbere igira hikubita ifusuka rero ya mbere yakubise dukurikije gahunda y'Imana ni yatora ni yavuze Aburahamu muri we aza guhabwa umugisha wa mahanga yose yo mwisi n'indi mizayo bazaherwa umugisha muri we uwo mugisha se nuwuhi ni Kristo waje akazana ubugingo buhoraho kugira ngo umuntu wagombaga ugomba warazwe urupfu abone ubugingo bwo kuba hiteka ryose niko bede yego Pasteur Musisi uramubwira iki wumva ibintu nk'ibi ngibavuga ntibintangaza iyo mbonye abantu benshi bafise uko kwemera bashobora kuvuga ibintu nk'ivyo ariko hari cyo namaje kumubwira Pasteur yuko abazanye Bibiliya izina Imana barisanze hano rero iryo ni izina rifise siguro munyurabwenge y'abarundi n'abanyarwanda Pastor abazanye Imana iryo zina barisanze hano twavuze ko twebyo tuvuga Imana muri Bibiliya ntabwo tuvuga turavuga Imana ariko tukongera kuvuga izina ryayo yitwa Uwiteka nkuko yabwiye Mose iryo zina Imana barisanze hano izina Imana ni izina mbonera hamwe abanyarwanda cyangwa abarundi bita iki ikintu kiba kiri hejo barisanze hano ariko rikamaze gusobanura neza Bibiliya itwereka ko abantu babagira iki bajya kumenya Imana bari basanzwe bafite Imana nyinshi bakazita Imana kuko natwe abanyarwanda twagiraga Imana y'u Rwanda tukagira n'ibindi byitwa Imana noneho hari ibindi byitwa Imana oya nta na gato Imana yari ariko ibyo twaramyaga byari byinshi abaramyaga ryangombe nyabirungu bagaterekera bakagira bate ibiro twavuga ko ari ibigirwa Imana aho kubwanje nagomba ndamuciremwo ni bwa buryo nyene aba bakoloni n'abamisionari bazanye bwo gutesha agaciro uko kwemera kwacu iyo abantu bitiranije kuramya ryangombe babatazi ryangombe niki mu kwemera kw'abarundi n'abanyarwanda kuko ryangombe mu kirundi ni kiranga rero iyo uvyitiranije bituma uyoba ukavuga ibyo utazi kubera ko bamaze kubicafuza kuko madini cyangwa kwemera kwinshi kubayeho gucafuza yandi kugira ngo kokogere kuba ahantu gufata abantu bose mu gucafuza abandi mu gucafuza indi myemerere aho hanini mashaka kubona mu bukirisu aho bose basanzwe batemerana abakirisu bakaba batemera abisilamu ivyo byose usanga benshi bagenda bavuga ibinyoma kubandi aha nagomba atahura iki kintu bavuze ukwemera hano imigirwandoramana wabaho umugirwandoramana ubaho mu kirundi no mu kinyarwanda n'ukubandwa guterekera n'ikindi ivyo nayo n'iyindi nyigisho abantu barakwiye guhabwa rero abantu iyo babandwa babandwa hagamijwe iki nico rero hanini nuko uyu munsi turi ko turabira hamwe ukwemera kuri ese pastor ibyo bintu bede ari kuvuga ko mu myaka uri mukuru twese tubuta byo kubandwa no gutereke ntiwabibayemo no ntabwo nabibayemo ariko narabisanze babikora baraterekeraga bundi guterekera nukuramya ariko irebyo nuko kubandwa bimeze nko guhimbaza no mu rugo ntabyo babayemo wabonye narabibonye no bajya kwa masengera iraterekeraga wabonaga ari bibise byaba byari bibi bite mu gihe cyanjye cy'umwije bameze nkamwe ne datu yu byari byiza ariko ntabwo ari byo umucuje unyereka ukuri icyiza cyabyo cyari ikihe ku buryo uyu munsi wavuga uti nabonaga bimaze iki
No no ubwo uyu mucyo maze kuza ikibi cyabyo wabonye ni No umuntu ashobora kubona ikintu kiza ariko atazi guno uburozi ni iki kiza ashobora to for example yewe mbyiruka twangaga amata adatetse yego kandi ntacyo yadutwaraga ariko mu byukuri yarafite ikibazo hari mu mwanda kandi ashobora kuzatuzanira uburwayi aho tumenye ubu niyo tukamenya kuyateka nakiriye uwo mucyo w'ubumenyi mwiza so rero ubwo bakiyanga adatetse hari ikibazo ubona yatwara nubwo batakigize ariko gifite ikibazo kuko turare turareba yuko ubiriso kwemera yuko ari mu mwanda nanjye ndabyo rukogera rakamye nubunda cyabikora ariko gihe ushaka rero kukwereka nuko biriya mu mwijima twarimo twabonaga yuko ari byo niki kiza cyo kubandwa no guterekera wabonaga icyo gihe ukiri mu mwijima ikiza gihari ntakita ntikiza kandi barakoraga amahano azana kurimbuka kurabo nakita kiza bashobora kukita kiza mukubaho kwabo nta kibazo dusarangize kuba yuko babikoraga bakaba uburyo bwo gusa nkaho bahimbaza ibigirwamana bagasenga bakagira nibyo bavuga bakagira nibyo bakora n'imihango bakora wenda bikanahuza n'abantu kuko data ari cyo yabwiye abanyarwanda bagiraga bamuko yose bahuriragaho cyitwa ubuterekere cyo kintu bo babaga bagihuriyeho bikaba ari imyemerere imwe bakaba kandi batakwicana wenda nkuko twavuga ko amadini yabikoze yazanwe n'abakoroni icyo nkacyemera ibyo n'icyo ubuterekere abahutu n'abatutsi n'abatwa bagiraga icyo bita ubuterekere babaga bahuriyeho kandi bakagira imandwa bakazihuriyeho byabahuzaga bakaba ari umuntu umwe yebwo bikaba ari ubumwe ariko ubwo bumwe yego bibaye wenda bizanye icyiza mu buryo bufatika kandi kigiye gito twa turavuga rero ikintu kigari kizanira umuntu kuri kishobora kuzanira umuntu kuri imbuka ubu Kristo bwaje kugira ngo ahubwo abantu bakundane nico mpamvu bibiri ivuga ngo barakundanye se ko Obed ari kuvuga ngo amadini usanga se byandi kugira ngo abone kwaba nuko uvuga ngo Obed ni victime y'ibintu byamubaye wowe niba wicaye hano ukavuga ngo abayehova dore basenga ibi ubu ni ubuyobe abagaturika ubu ni ubuyobe abadive ubu ni ubuyobe urumva wowe utari kuvuga uti ibi bintu sibyo abo bose bakosha bibiri imwe igihe mbivuze ariko ntabwo mpakanye bibiliya ahubwo amashaka gushimangira bibiliya kuri kwa ari byo Obed avuga ati nabo barasebanya bitwaje icyo gitabo yego barasebanya gusebanya kwabo reka tuvuge yuko kudakuraho kuri kwa bibiliya ahubwo bibiliya ntabwo bayikoresheje neza kamwe nk'urugero umuntu ashobora kuba afite imbunda yego ari umupolisi yambaye uniform iyo mbunda uyu yibonye umubonye uba ufite security kuko iri maboko y'umuntu bikwiriye none si yuhuye n'umuroberi cyangwa umujura cyangwa igishyamba ifite imbunda yambura ntutuntu ugira ubwoba se cyane ntabwo imbyambo ndibikikurengeye aho bigiye kukwica kimwe rero ndabibiriye niko imeze niba iri maboko y'ikigoryi izakoreshwa nabi nikoreshwa mu buryo bugize nanone zica ubugingo bw'abantu ariko bibiriya twebwe nakubwiye yuko kugira ngo uyigishe ugomba kuba ufite umwuka wayanditse cyo ricyo shimangira Obede reka dusoze wenda pastor Imara ajya mu zindi nshingano nta kiza na kimwe ubona kiri muri kiriya gitabo pastor afite ku buryo wavuga uti nubwo abanyarwanda n'abarundi dufite imana y'u Rwanda imana y'u Burundi ariko ntitukirengagize ko hari n'indi mana yahishuriwe abantu urakoze cyane iciza gishobora kuba kuvuna munsi muri bibiliya gifatiye ku kutamenya kwacu kuko ibiri muri bibiliya byose abarundi n'abanyarwanda bari babifise ariko bamanje kuvyibagizwa kuko nimba ari bitito umubiri muri bibiliya imigani iri muri bibiliya ituma umuntu agira icyatinya akagira kirazira abarundi n'abanyarwanda bari bayifise rero uyu munsi ko bayivaniweho bagaca bigishwa ibiri muri bibiliya barashobora kuvyifashisha ariko kubera ko byinshi mu biri muri yo bidafasha byuzuye nk'uko ibyo abasokuru bacu bari barateguye kugira ngo ikibano cacu gishobore kubaho neza mu buryo Imana yashaka ntibiheza ngo byuzure murabona ko amacakubiri atigeza ahera cyane cyane mu bemeriyo bibiliya rero ikintu cyari kuba ciza nuko twese rero nari kubwira abakirisa ati iyaba iyo muvuga Imana iri muri iyo bibiliya nimba bavuga ati abeza n'abadivantiste twese tugira abadivantiste ariko ntibishoboka kubera ko ibyo byose ni myumvire y'abantu umwe aravuga ati jewe ndi mu mwuka wayanditse uwo mwuka ntabashobora kugaragariza kugira twese tujemo ibyo rero ni bwa buryo bw'umwose afata akibona nk'umwiza akabona abandi ababi kubera ko wewe umurongo arimo utandukanye n'uwabandi barimo ntabwo umwuka wakujyamo utarayishuriwe uhishurwa ryari tujeho dushuri turubanza rw'ikintu atarimo atazi cyari cyo ni nk'uko muwaza ari umunyamahanga waze mbanyarwanda aze kubigisha uko bakwiriye kwifata bakurikije umuco wabo twebwe rero tuvuga yuko bibiliya kuyisobanura urabanza ukaba uri mambure
wayo warahawe umwuka wayo ko twarijwe n'Imana. Abanyamadini benshi nabo ntago bafite uwo mucyo. Why? Babyawe n'ubuhe butumwa se, n'ubutumwa bw'idini. Niba umuntu nkuje nk'urugero, umuntu yarangije ari uruhinja babukuye mu gituza cya nyina baramubatiza. Bamubwira yuko ahawe roho mutagatifu. Akura azi ngo Yesu agiranye na witwa Bikira Mariya kandi bafatanyije gukiza inyoko umuntu kandi ibyo ntabwo bijyanye n'icyo Bibiliya yigisha ariko akabihatirwa akabyigishwa cyangwa akigishwa yuko kugira ngo ukiranuke neza ari ukukuza kumenya amategeko icumi ariko cyane cyane itegeko rya kane kandi iyo tegeko rya kane riruta ayandi why kuko ryo rijyanye n'iremwa uwo muntu akabyakira ati yose umuntu w'umuyobozi ntabwo yigisha icyo umwuka yigisha kandi umwuka yigisha Kristo muri twebwe noneho rero ibyo ngibyo niho ibintu bipfira. Noneho iyo tuvuze ngo abadini tuvuge ngo bari aribo bari mukuri cyangwa ba Yehova bavuga ngo izina ni Yehova bakavuga ngo bonti baza mu ijuru nta muntu uzajyayo keretse abantu 144 kandi bikomoka muri bo none bazajya mu ijuru icyo cyo ugasanga bitajyanye na Bibiliya bo ngo bazagoba mu isi nari amazu turimo twubaka ngo bazayajyana ibyo gihe ugasanga nabwo n'ubundi buyobe narije nkavuga ngo ubwo buyobe ntawo bwatuma tuva mu nzira abayisilamu bigishwe na Muhammad abigisha yuko isa tabambwe ngo ahubwo Imana yaraje ngo iramwiba itwara umurambo we. Ibyo gibyo ntabwo binyuranye nuko twigisha. Uzarebe muri surati Nisa y'abayisilamu niko yigisha. Umurongo w'167. Yuko ntabwo Yesu ntiyabambwe. Iyo uvuze ngo ntiyabambwe ubuhakanye Bibiliya yose n'umugambi w'Imana w'agakiza. Kuko yabambiwe ibyaha byacu. Kugira ngo abe igitambo ndetse n'impongano. Y'ibyaha by'abari mu isi. Yego. Ubu rero niyo mpamvu twebwe amadini yose tuyarebye tuyijemo tubona ubuyobe bwayo tukabugaragaza. None se pastor, ubona nta cyiza cy'Imana y'i Rwanda cyangwa Imana y'i Burundi abantu birirwa baganiraho? Nakubwiye icyo abantu cyabahurizaga hamwe icyo gihe cyari cyiza. Ariko ubu Kristo nabwo buza nuko bwaza bwa. Oya ndavuga ubu. Nta cyiza cy'Imana y'i Rwanda n'Imana y'i Burundi. Ntacyo. Obede, nta cyiza cy'Imana yo muri iyi Bibiliya ntacyo. Jehova ari kukubwira ko icyiza ari Imana y'i Burundi n'Imana y'i Rwanda kuko iyo yabashira hamwe ariko iyo nayo irabagabura. Rero aho je nahejeje kubabwira. Iratugabura arayibeshya. Ibacamo ibice. Bamwe bagira barokora abandi kabagira bake abandi kabagira bake. Dore impamvu ayibeshye. Bibiliya siko yigisha. Abagabura ibyo n'imbata za Satani ariyo madini. Jehova nkubwiye yuko Bibiliya ivuga ngo nuko mu bumwe. Kuko njye na data turi umwe iyo ni byo Bibiliya yigisha. Ni bande bagomba kuba umwe se? Ni ababyawe n'Imana n'ijambo ry'Imana. Abo bari mu yahe madini? Oya madini just get out of that mess. Wowe icyo ugomba gukora ni uguhindukira. Nibyo nkubwira buri munsi. Uhindukirire Kristo ube umwana w'Imana ubyarwe n'ijambo ry'Imana uhabwe umwuka wera. Nibwo uzagira umucyo wo kumenya icyo Bibiliya icyo ari cyo n'isurimo icyo ari cyo. Obedi. Ibyo nabyita mu gifaransa nkuko wabyita bajita illusion. Ni illusion. Kuko ubwo buryo abivugamwo naho uri busange abantu bari bashobora kukwigisha bimeze uko. Umwe wese niwe yiyumva ngo jewe ndi mukuri. Jewe nije nasobanukiwe. Mu gihe bose bakoresha igitabo kimwe, ibyo usoma umwe akabyumva ukwiwe ngo jewe nsobanukiwe muri ubu buryo, undi akabisoma ukundi, ugasanga ikintu kimwe abantu basoma kumwe cyanditse mu rurimi rumwe bagitahuye gutandukanye. Rero uyu munsi nk'abanyafrika dusanga tuzi aho ibyanditse muri iyo Bibiliya bimaze kutugeza. Hari abantu basoma Bibiliya imwe bagatemana bapfa ibindi bunguka kubera gukoresha Bibiliya. Ariko mu kwemera cyangwa mu kumenya Imana ko abasokuru bacu naho bigeze bapfa ibyo bintu naho bigeze bitana abatazi kuko bose bavyemera kumwe. Rero uyu munsi nta woja ngaho ngo avuge ngo je ndasobanuke Bibiliya kurusha. Mu gihe iyo Bibiliya yandikwa ubwa mbere ababigizemo uruhara basanzwe bakihari, ariko abaje kuyihindura abiyonkoye kuri abo nibo baje bavuga ko ari bo ukuri. Rero ibyo bintu ni ibintu no kwita ko umuntu arashobora gusobanukirwa adashobora gusigurirwa neza ngo avyumve. Ariko pastor ngo ari jambo kuvuga kugira ngo turangirizeho turusanga mu Bakorinto ba mbere igice cya kabiri umurongo wa 10 ngo ariko Imana yabiduhishurishije umwuka wayo kuko umwuka arondora byose ndetse n'amayoberane y'Imana. Mbese ninde mu bantu wamenya ibyo undatekereza keretse umwuka wa wundi
umurimo uri mu gatwe tuvuga nibyimana nuko biri nta wabimenya keretse umwuka wayo ubu rero twibweho turageza kubereka yuko iby'ukuri birenze kumenya ko umuntu birenze ubwenge twigishwe n'imiryango twamenye urundi rwego ruhanditse cyane rw'ubumenyi umuntu ageraho mu isi mbere yuko apfa ushobora gusoma ibitabo byinshi ushobora kuba uri professor ushobora kuba uri doctor ariko ibingi ntabwo wabimenya ni ukuvuga ngo ibingibi ni umwuka wonyine w'Imana ushobora kubidusobanura n'amayoberane y'Imana hari bibiri tuvuga se rero kuvugana n'umuntu uri kuri nivo itumva ibi bintu kiba ari ikibazo gikomeye cyane kereka agiye akabanza akakira ibi none agashyira ukuri kujyanye n'ibi wenda akabijora ariko ari uko yabimenye ibyo rero nibyo narangiza mbabwira nawe kujora iby'Imana y'u Rwanda n'i Burundi kandi utarigeze ugera ku gasongero kabyo kandi mbizi kandi uvuga ko wabibonaga gusa twigeze ubyinjiramo ushatse wowe twazafata umuntu ufite ibyo uyu nguyu fata umuntu w'umuhangaze wabize y'Imana y'u Rwanda y'idefande none batubwiye n'ibyiri ryo kwibama harya ntabwo turakorana ikiganiro nawe na Rutanga di rw'amaboko ashwe banumva ari ishyano ariko ntacyo reka mbashimire cyane Obedi nagushimiye cyane wakoze cyane wakoze cyane Pastor Peter Musisi nakoze namwe abari badukurikiye tubifurize gukomeza kunogerwa n'icyumweru bashye ikoranabuhanga rimaze gutera imbere ku buryo umunsi tuzaba dufite imodoka ziguruka nabwo hazaba hari abantu bazi kuzikanika hazaba hari ibigo nka Korea Automobile Training Center ikigo cyigisha technique cyabiherewe uburenganzira na Rwanda TVET Board ikigo gitanga ubumenyi buri ku rwego mpuzamahanga kandi mu gihe gito twigisha umuntu birebana na technique y'ibinyabiziga bigezweho kuva ku bumenyi bwo hasi kugera abaye umuengineer ikigo cyashyizeho uburyo bwo gutanga ubumenyi n'ubunararibonye ku binyabiziga bigezweho abize gukanika mu bihe byo hambere bari mu bahawe ikaze mu kwihugura ku binyabiziga bigezweho abarimo kwiga ubu nabo nuko nimuze mwihugure mugendane n'umuvuduko ikoranabuhanga muri uru rwego rigezeho abize muri Korea Automobile Training Center bose uko bakabaye icyo bahuriyeho ntabwo ari ubumenyi bwo ku rwego rwo hejuru gusa ahubwo banahuriye ku kuba basigaye bikorera nibo batanga akazi kubiza handi abatunze imodoka nimutugane tubahugure ku mikorere n'imikoreshereze yazo mu gihe kitarenze isaha imwe ubumenye byinshi ku kinyabiziga utunze abifuza kugura imodoka cyane cyane zifite ikoranabuhanga rigezweho nimutugane tubagire inama y'imodoka mwagura niba ugiye kugura imodoka yakoze inaha nayo ituzanire tuyigusuzumire tukubwire ubuzima bwayo tunakugira inama mbere yo kwishyura abaguze imodoka zigezweho nimutugane tubafashe kuzitaho no kuzibungabunga kubera ko imodoka ni imashini yakozwe mu izamara igihe Korea Automobile Training Center itegura ikinyabiziga cyawe kikaramba kikamara imyaka cyagenewe kumara kubera ko dukoresha imiti yabugenewe mu gukora maintenance y'imodoka yawe iyo uzanye imodoka yawe ifite ibibazo uyisubira nayo yabaye nshya igasubira na gaciro ku isoko dukorera igikondo kuri Mereze ya mbere iruhande rwo kwa Padiri hamagara 0786 2026 54